Ndagira ngo tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye muri mu mahanga, muri mu bihugu bitandukanye ndetse n'abari mu Rwanda, ariko kandi tunabashimira ukuntu mukomeje kugaragara ko muhagararanye natwe mu bikorwa by'uburyo bwinshi butandukanye, ni ukuvuga muri rivuga butumwa turi gukora muri iki gihe. Rero nshuti bakunze b'Irembo Ryera TV, tubahaye ikaze rero nk'uko mubibona kuri kamera zacu, turi kumwe n'umutumirwa ni umukozi w'Imana ufite imirimo y'Imana yakoze. Rero turagira ngo rwose tumuhe ikaze, hanyuma kandi namwe mukomeze kugubwa neza. Turabibutsa rero kugira ngo mutangirane natwe, muze gusozanya natwe iki kiganiro cyangwa se ubu buhamya, kuko muraza kumva imirimo y'Imana, mwumve gukora kw'Imana, ariko kandi nawe ntubyihererane. Nawe ubivuge ndetse ukoreshe ya ukore na subscribe, ndetse mu by'ukuri ukore na like, ndetse ukore na comment, kugira ngo uduhe courage y'ibyo dukora ndetse unadukosore, byose turabyemera. Rero Yesu aguha umugisha, wowe wahisemo kubana n'Irembo Ryera TV, natwe twiyemeje kuzajya tubagezaho ibintu byiza kandi biri karite, ndetse n'imirimo y'Imana mu buryo butandukanye. Reka abanze atwibwire mbere yuko tumusengera kugira ngo aze gukomeza gahunda. Murakoze. Amazina nitwa Ndayambaje Aphrodise, ndi umugabo ndubatse. Imana duhane imigisha. Amen. Hanyuma reka dusenge atangire aduha ubuhamya, hanyuma kandi turaza kugubwa neza. Ndabizi wowe udukurikiye uraza kumva igitangaza cy'Imana, ntabwo uri buze kugomeza kuba uko wari uri, uraza kumva hari ibintu biri buze gukoreka muri weho, wumva imbaraga z'Imana. Mana ndagushimiye kugira neza kwawe, imirimo n'ibitangaza byawe ukora ni byinshi. Fasha umwanya kugira ngo sengere buri muntu wese ukurikiye Irembo Ryera TV, kugira ngo ahabwe umugisha kandi icyubahiro cyawe kigaragare kuri we. Tuneshereze mu buryo umwe cyangwa ubundi, udutsindishirize. Umugisha rero umugaragu wawe ugiye kutuganiriza cyangwa ugiye kutubwira imirimo wakoze, uburyo uri Imana ishobora byose. Ngaho mugirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze kutwakira, twagize amahirwe yo kuboneka kuri iyi cano Irembo Ryera TV. Imana ibahe umugisha. Rero tugiye kuvuga ubuhamya, imirimo n'ibitangaza Imana yagiye ikora. Yakoze ibintu bikomeye kandi turayishimiye ko iturengeje uyu mwaka w'2020 duhumeye ku mwuka w'abazima. Imana yo mu ijuru nibihererwe icyubahiro. Nabayeho mu buzima bubi, baho mu buzima bwo gupfundikanya, baho mu buzima nabwo guhumba. Twavutse turi abana bane. Ubwo bane hariho mushiki wanjye, n'undi ntazi ahantu yagiye, ariko ndashimira Imana ko nanjye ngiriho. Muri abo bane rero twebwe twavutse turi babiri, mvuka ahantu bita za Nyabuko, aho ngaho ababyeyi banjye n'abariho baratashye, batashye kera nkiri umwana mutoya. Biba ngombwa rero ko nca mu buzima bukakaye cyangwa se bita ubukomeye, ariko ibyo bikomeye nimo Imana ikoreramo igakora igitangaza. Rero haza kubaho ubuzima bubi, navukiye mu buzima butagira umunyu, mu buzima bwo gupfundikanya muri make ndiga, ariko amashuri ntabwo nayarangije, nagarukiye mu mwaka wa gatanu. Ariko nabwo murabizi habaye ikibazo cy'intambara, turagenda nyuma yaho ntabwo nongeye kwiga, naragarutse sinabona uko niga. Mushiki wanjye abarashatse muri 99, ubwo ni 1999, adusiga aho ngaho turi abana batoya. Murumuna wanjye we yari akiri muto, yahura n'ikibazo cy'uburwayi agira abana asigara, ariko njyewe kubera ko Imana yari mfiteho umugambi, nkomeza kubaho, nkomeza kugendagenda, mba mu buzima bukomeye, niyubakira inzu ndi umwana muto, inzu nkajya njyamo ikamvana. Ubwo mama akiriho ntabwo twigeze tugira ubuzima bwo kubona ibyo kurya, mbese muri make twabaye mu buzima. Ndabizi abantu benshi baranzi, abantu benshi barambona,
ariko ubumba mu mujyi wa Kigali abantu benshi baranzi bazi ubuzima nabayemo abo mu cyaro bo wenda rimwe na rimwe nibagira amatelefone ya smartphone ariko abazambona bazi ubuzima nabayemo bazi ubuzima nanyuzemo nabayemo ubuzima bwo kuragira kwa mushiki wanjye ubwo ni kwa muramu wanjye murabizi mahura n'ingorane zikomeye iwacu hari mu bigirwamana badutezaga imyuka mibi tuba mu buzima budafite ishusho ariko nasomye ijambo mu itangiriro rirambwira ngo isi nta shusho yari ifite ngo ariko Imana ngo iza gufata amazi agenda hejuru y'inyanja ngo amazi agenda hejuru ngo atemba hejuru ngo ariko ngo Imana ibona ko nta shusho bifite irangije ngo ifata umwijima iwuhindura umucyo rero Imana yakoze ibintu bikomeye muri make nta shusho twari dufite nta buzima twabagamo bufite agaciro ariko ndashimira Imana aho igenda igejeje ikora turayishimiye ko ikora imirimo n'ibitangaza twabayeho mu buzima nkajya njya gusaba za soya ku bigo by'ishuri deregiteri yabona ubuzima twabayemo ko turi imfubyi yarangiza akatubwira kuko habagaho umwaka wa karindwi abahingaga nkamusaba kujya guhumba ubwo mama yari akiriho papa yari yaratashye kera kuko yatashye turi abana batura tugifatwa ukuboko ariko ndabyibuka ko nagiye kumushyingura ibyo byo ndabyibuka tubaho muri ubwo buzima tukajya duteka ibitoki bya gisubi hari abantu batabizi n'ibitoki birura n'ibitoki bengamo imitobe kuko twe turi abarokore ntitunywa inzoga abenga inzoga ubwo benga umutobe barangiza bagatara barangiza bagashyiramo urubetezi abanywa inzoga bakanywa ariko twebwe turi abantu Imana yagiriye neza iturokoye urupfu rukomeye Pawulo niwe wavuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo iracyaturokora kandi izakomeza no kuturokora Imana yaturokoye ikaturinda igakora imirimo n'ibitangaza n'ibihererwe icyubahiro tukajya tuba mu buzima bwo gukaranga soya z'abantu barazizi ubwo ndavuga tukiri mu cyaro ubwo mama akiriho niko mvuga ni akiriho aho niho ndi akiriho tukajya dukaranga za soya akaba arizo duhekenya tugafata ubugari ndavuga iriya fu y'imyumbati tukayirisha iyindi tugafata urusenda tukajya tururya turisha ubugari ariko Imana ikomeza kundinda kuko yari ifite umugambi wo kunkoresha ibintu by'imbaraga hari akantu ujya nkunda kuvuga ngo Imana izadukorera nidukoreshe abadayimoni nibashora imanza Imana yice nkete hari inyeti Imana igenda yica ibintu bikaguhagurukira amagambo akaba menshi intambara zikaza ariko Imana ikaburizamo izo nyete Yesaya yigeze avuga ijambo rikomeye ararivuga muri yangana kuko nkunda ijambo ry'Imana 54:14 avuga ijambo rikomeye rivuga ngo uzakomezwa no gukiranuka wagahato kazakuba kure ngo uzabakureho ibiteye ubwoba ngo kandi bizagukoraniraho byose bizaba ari weho bizizi hari ibintu bijya bigukoraniraho bizi ko Imana idahari haleluya ariko Imana irahari nubwo ibyo byose byankoraniyeho nshimiye Imana ko iri mu ruhande rwanjye kandi umubisha nta Yesaya byamukoraniyeho 57 aravuga ngo nubwo munkoraniyeho muri byinshi ariko njye nzi ko umwami Imana azantabara navuga ngo nicyo gituma ntazamwara navuga ngo ibyo byose nicyo gituma nkumera mu maso yanjye hakamera nk'urutare ngo nzi ko utsindishiriza ari hafi yanjye rero Imana iyo iri hafi yawe Imana ikorana nawe ibintu by'imbaraga kandi Imana iyo iri hafi yawe ntabwo yemera kugutanga mu maboko y'ababisha igenda ikora imirimo n'ibitangaza ubwo rero tuba muri ubwo buzima umubyeyi wanjye na mama aza gupfara indwara arataha ubuzima twagiye tubamo kuko njye n'uwo watashye wagiye twavaga inda imwe twari twaravutse turi impanga ariko ndashimira Imana yatashye nawe ari njye uhari ibaze kuba twaravutse turi impanga yarangiza agataha ari njye uhari nagize agahinda gakomeye gira inimba ikomeye ndavuga ngo ma nzabona nde mba nzabana nawe mba mu buzima rero bw'uruzerero aribwo buhamya ndi kubabwira ntabwo twigeze tubaho mu buzima bwo kurya ibintu bifatitse
twari dutuye ahantu habi, twari dutuye ahantu hatera, ibyo twahingaga byose ntabwo byeraga. Ariko muri ibyo byose Imana yari mfiteho umugambi, yari izi yuko nzayikorera, yari izi ko izandemamo ubuzima, navukanye ubuzima bw'uburwayi bwo mu nda, ariko ubu ntabwo nkirwaye. Imana ikimara kumbwira ngo ninjye gusenga ikimpamagara, mu nda hahise hakira, ubu nta burwayi ngifite bwo mu nda. Imana rero yagiye ikora imirimo n'ibitangaza bikomeye. Rero abantu bose bafite ibyiringiro by'uko Imana ihari, nimukomere, Imana ikora ibintu bitangaje cyane. Nzakubaho muri ubwo buzima, njya kwa muramu wanjye, ndagira inka, njya aho bita aho ngaho twari duturanye, hari umugabo witwaga Gaca mu Makuba, ubu ngubu ntago akiri muzima, yahuye n'ibibazo, ahura n'ibibazo, agira uburwayi bwo mu mutwe. Uyu munsi yagize uburwayi bwo mu mutwe, na njyewe mbi Kigali ntabwo nzi niba akiriho, ariko yahuye n'uburwayi bwo mu mutwe. Nza kuvayo njya aho bita mu Kaje vuba, naho njya kuragira inka. Ubwo mbere y'uko njyayo nari narabaye mu Bugesera, nanyuze mu ngo nyinshi ndagira inka, nikoreye imitwaro y'abantu, nkikorera imizigo, nkikorera imisumari, nkikorera imunyu, nkikorera ibintu byinshi, nkakora nk'urugendo rw'amasahane kugira ngo ngere aho tugiye gucururiza. Nkabigarura nahuye n'imvune n'ibikomere byinshi cyane, ariko Imana ikomeza kubana nanjye. Imana yakomeje kumesha agaciro aho ngaho mvuka bita mu Kirambo, aho ngaho inyabuko, abantu bose bazambona barabizi ko aho ngaho nahabaye ndi mu buzima bukakaye. Nza kuza i Kigali, naho nza kuza nje kuragira inka ndaragira. Nahahuriye n'ibikomere ntazibagirwa, nahahuriye n'ubuzima bukomeye, naje nkirwaye aho ngaho mu nda ndaharwara, nta kintu naje mfite i Kigali. Naje nambaye udukweto tw'utudehashi, udukweto tubi n'agakapu karimo utwenda twanjye. Ubwo nyine nari nimuye umuryango wanjye wose, nari nimuye urugo nduzanye i Kigali, nubwo nta rugo nagiraga, ariko ubwo nari nimuye utuntu twanjye twose. Nza kuragira inka i Kigali, ndaza ndaragira, niho naherewe ikintu bita agakiza. Imana irampamagara, ariko ikimara kumpamagara ntabwo databuja w'inka yemeye ko ari Imana impamagaye. Yaravuze ngo ubwo nta badayimoni b'iwanyu barimo bakuvugiramo, ariko ndashimira Imana ko ariyo yari impamagaye. Nakomeje kurwana intambara ndagira izo nka muri uyu mujyi wa Kigali, nkomeza kurwana intambara. Imana ivugana nanjye ku isaha ya saa munani, ntazibagirwa. Nagiye kwahira ahantu bita mu gishanga, abantu ntabwo bahazi. Ni mu gishanga, ahantu hari igishanga, hari umuntu ufite inka aho ngaho hafi y'iyo famu, aho ngaho inka ze zarishaga. Ndagenda njya kwahira, ntabwo nzabyibagirwa. Mu kwezi kwa munani 2011 nibwo Imana yampamagaye, hari saa munani ku manywa y'ihangu izuba riva, nari mfite uburwayi bukomeye. Mbwira Imana ngoma ubu buzima nzabubamo bizagenda gute? Ko njya numva ngo ukiza abandi, njye wankijije. Nagiye kumva numva ikiriri kiramanutse kivuye hejuru mu ijuru, numva ibintu by'umuyaga biraje bingezeho. Nuko nanywaga itabi ry'isigara nkarinywa, naba nabonye n'akagwa nkajya nsomaho. Nari narahindutse zizenge, nari meze nk'umusazi, nari meze nk'umuntu utagira ubwenge muri make, nari meze nk'umuntu wacanganyukiwe. Nkumva kubaho kwanjye nta kuri ho, nkajya nifuza gupfa, ariko Imana yari mfiteho umugambi. Aleluya! Yari mfiteho umugambi yuko izabana nanjye, kajya imbwira ngo imaze gukizwa, ikajya imbwira ngo izangirira neza. Ariko muri ubwo buzima bwose nabayemo, nakomeje kuragira, navuye mu bushumba 2012 nibwo navuye mu bushumba, Imana ibanye nanjye, ikoranye nanjye ibintu bikomeye. Imana ikajya imbwira ngo nzagukura mu bushumba, ariko databuja ntabyemere, mbatangarize. Ntabwo ari hari igihe umuntu avuga ijambo ndagira ngo nisegure mbabwire ngo nkunda kuvuga ngo iyo uragiye inka eshanu uburiya gatandatu, kuko iyo uragiye inka ubundi umushumba ibintu bye n'inka, ibintu bye n'inka. Bivuga ngo rero iyo uragiye inka nawe warahindutse nka zanka,
ubwo rero ndifuriza n'abantu bari yo bakiragiye Imana yo mwijuru bakorera igitangaza izabakorera ikintu kizatuma bahamya Imana bakavuga imirimo n'ibitangaza ubwo rero iyo uragiye nk'icumi uburi ya 11 nta muntu numwe waguha agaciro kandi uri umushumba ubwo rero Imana ikagivugana nanjye ikagimbwira ngo izangirira neza hajya njya kuragira ariko nkagendana na Bibiliya mbabwire batangarize umurokore wese wakijijwe ajya agendana ijambo kuko Matayo yarabivuze 7 arabivuga avuga ijambo rikomeye aravuga ngo umuntu wese wumva amagambo akayakomeza ngo asaba nk'umunyabwenge umuntu wese ugendana ijambo ry'Imana ijambo Imana yavuze nageraga mu cyumba abantu bakavuga ngo nararangiye narasaze byararangiye kandi nari maze gukizwa ndibuka ngeze mu rusengero nge n'undi muhungu nawe yashatse vuba ahangaha bamwita Jean Damascene yakoze ubukwe bukomeye nawe yakoze ubukwe bw'igitangaza ariko amabwire iyo wubahishije Imana irakubahisha twagera muri niba ture mu gitondo twakoze amaniba ture menshi tukajya tugenda tuvuye mu gihuru tuvuye kuryama aho ngaho mu ishyamba ariko tukajya muri niba ture tukazinduka kuko sinari kubasha gusubira kwa databuja kubera ko hari nari mfite ikibazo ntabwo wajya gukinguriza databuja kandi uri umukozi wagi noneho mwategereza ko bucya ubwo nabaga najyanye amajerekani yo kuvoma amazi nkajya no muri niba ture nkahitirayo ariko twagerayo bakavuga ngo abadayimoni binjiye ariko ntabwo twari abadayimoni ahubwo n'ubuzima twari turimo bukomeye n'ubuzima bwari twari turimo abantu babonaga nta shusho dufite abantu babonaga nta bwiza buturiho bakavuga ngo abadayimoni binjiye uwo nguwo rero uwo muhungu twabaga turi kumwe yabaga avuye mu kazi ko mu rugo ariko nibuka ijambo rimwe Imana yambwiye turi kumwe yarambwiye ngo nimubwire ngo azava mu kazi ko mu rugo Imana imugirire neza ngo azava mu kazi ko mu rugo Imana imutabare kwaza mu rusengero tukabyina tugakanura amaso ko nari mfite amaso manini mu cyaro banyitaga rikanuye ariko uyu munsi ntabwo nkirikanuye ahubwo ndareba mu ijuru nkahamagara Imana ikanyita Imana ivugana nanjye muri ubwo bushumbi Kigali murumva kuragira Kigali umuntu wese abakureba nabaye mu buzima rero butagira ishusho naririmba aho nabaga bakambwira ngo ndabacyuriye ariko rimwe mbabwira ijambo rikomeye ndababwira icya mbere nuko Imana impamagaye ntikubimpamagaye rero izi nka zanyu nzazireka nimara kuzireka Imana izanaba ziko yavuganye na najya mu cyumba cy'amasengesho umuhanuzi agahaguruka akambwira ati mvuka Imana ivuganye na kambwira ati Imana izakugirira neza ati mbonye ugendana Bibiliya ugiye kuragira kuko nagendanaga Bibiliya nkayigendana ngiye kuragira nkayigendana nkagenda mbwiriza ibiti n'inka nkazibwiriza nkavuga nti nta bantu nzabona mbwiriza reka njye mbwiriza izi nka nzibwirize wenda Imana izampa ivugabutumwa oh haleluya nagire ngo ubu buhamya uzagufashe wumva ahantu Imana ikura umuntu wumve n'ahandi hantu imugeze hari abantu bajya banga kubutanga ngo Imana ngo ntiyari yabatabara hari ibintu Imana yakoze turayihamije ko ari Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera nkajya ngenda na Bibiliya nkajya ngenda nkayisoma nkabwiriza ibiti nkabwiriza n'inka abantu rero bambona bakavuga ngo naracanganyukiwe ngo ibyanjye ntabwo babizi ndabyibuka hari ikintu nazibagirwa maze guhamagarwa njyanye ibyatsi mu rugo uwo munsi ndabyibuka Imana yigeze ibinyibutsa nda ahantu mba ahantu ndi buvuge ariko ntabwo ndi buvuge izina ry'uwo nabagaho Imana inyohereza mesaje ndyabo irambwira ngo uramenye ni umuntu wari wamaye akazu nyine ko kubamo narakubiswe narahondaguye nta kintu nagira ariko Mana we uratabara urarengera twibutse iminsi ya kera tuzamuye amaboko turavuze ngo twibutse imirimo y'intoki zawe nari meze nk'igihugu kijwe n'abapfa hari igihe uba mu buzima ukumva koko ibyo bakwatiriraho byose bizakubaho ariko nagira ngo mbabwire ngo mwe kwiba Imana ikora imirimo n'ibitangaza ariko igejeje ikora mbaye nyishimiye ntegereje n'ibindi zakora nandi zabikora ndabizi dufite amasezerano dufite n'ubuhamya Imana yaduhaye dufite n'ubuhamya bwiza imbere y'abantu rero iyo ufite ubuhamya bwiza n'imbere y'Imana Imana ikora imirimo n'ibitangaza ntabwo nzibagirwa Imana inyohereza mesaje irambwira ngo uramenye ntuziringire umuntu ahubwo uziringire Imana nagira ngo mbabwire wakwiringira umuntu nonaha ejo akaguhemukira wakwiringira umuntu nonaha
ejo akakuvaho ariko imana ntigireka yavuze ngo yita kugusenga ko batagira shinge na rugero ngo kandi itagaye gusenga kwabo hari igihe umuntu akugaya akavuga ko ntacyo uzabamo akavuga ko ntacyo uzaba cyo ariko imana yo mu ijuru datetereza abayisenga igakora imirimo n'ibitangaza irambwira ngo rero uziringira imana yagukuye hahandi isaya saa cyenda nza kwiringira umuntu ngire ngo nibagirwe iryo jambo imana yambwiye ubwaho ndaza kuvuga ndamwiringira ariko imana ikomeza kubana nanjye ibana nanjye kajya imbwira ngo izankura mu bushumba hayiwe havuga ma nigeraga nanatekereza havuga ubu nanjye nzashaka koko nge nkomangira umudamu isaya saa kumi cyangwa saa kumi n'imwe cyangwa se mbeho saa ngende naye nkomangira umudamu mubwire ni sheri ntinahageze nkayoberwa ibyo ari byo ariko imana yari mfiteho umugambi ibyo byose bibaho kugira ngo bitwigishe kandi nyuma yo kwiga hari urwaga diporome hari urwaga impamyabushobozi y'amashuri kandi batangarize imana ni ukuri irakora imana ikora ibintu bikomeye nkajya mubwira nti imana izamura muri ubu bushumba ingirire neza impeshe umugisha impeshe amaho naje rero byagenze gute kugira ngo mve mu bushumba naje gutaha ubukwe bw'umuririmbyi twaririmbanaga turirimbana aza kumbwira ngo mwambarire nawe yari afite ubuzima bwo gupfundikanya ariko twese turi inzahare ariko imana igenda izahura umuntu noneho tuza kubivugana ndamwambarira ngezeyo rero ejo nabyibuka ni itariki 17/2012 nibwo yari yasezeranye nkivayo nyitaha databuja ahita ankubita hasi arambwira ati uhereye nonaha ancira mu maso arancira bikomeye ntabwo nzibagirwa hari n'ijambo umuntu abika akaribika ntabwo nzibagirwa ibitutsi yanutse aranuka aravuga ngo nzabimbwa ngo nzabimbwa ngo ndimbwa koko nanjye narirebaga nkasanga koko nta n'umuntu ndimo kuko rimwe na rimwe ibibazo duhura nabyo hari igihe uhura nabyo ukumva koko uzabihoramo ariko ndashimira imana nkirwa nikoreye amabuye nikoreye amatafari nta bihembo nta n'iki ibyo byose nkabikora ngahinga nta bihembo nkaragira nkajya guhinga ibyo byose nkabikora ariko nabaga niritseho ijambo rivuga ngo nzakugenda imbere ahataringaniye nzaharinganiza nzamenagura inzugi z'ibyuma ibihindizo by'imiringa nzabicamo kabiri iryo jambo rivuga ngo imana izagenda imbere nkaribika nkameraho umuntu uribitse ahantu mu mufuka za kunkorera igitangaza mbonambwiye nabi mpitamubwira ni noneho inka zawe ndazisezeye ariko nkaba naraye ndose inzozi mbona ndahantu ndi kubaka imodoka imennye ibintu by'amakaro ndimo ngenda nubakira umuntu w'umukecuru ni naho nagiye naho mpamara umwaka ubwo aho ngaho nari na kuko i Kigali nahageze 2008 ubwo muri izo nka navuyemo 2012 murumva imyaka ine yari irangiye ariko nta n'igiceri nahakuye nanagiye batanampembye n'uduhumbi bampaye batumpaye nyuma anda yansigaramo ariko imana ikora igitangaza mbashyira metasiyo nyuma yaho duhura ngiye gushima ariko mana we uratangaje oh haleluya tuye ngiye gushima rero ubwo nari maze gushaka umugore ubwo rero nari maze gushaka umugore ariko nyishaka umugore narinda aho hantu nyine hari umuntu wankunze turi mu rusengero bitewe n'ibintu by'imana arankunda hari utuntu bita amandiko mwe ntabwo mutuzi abo mu mahanga ariko hari abantu bagiye bava mu Rwanda baragenda mujya mu mahanga muratuzi n'akantu kandikwa n'umuhanuzi ukagire ngo nta kintu kirimo ukagire ngo ni agapapuro gasanzwe ariko aya mandiko yayaya ni kwa kundi Yesu yanditse hasi kavuga ngo icyo nanditse naracyanditse niho amandiko yahereye yandikwa n'abantu b'imana umwuka w'imana bazaho bakanika aya mandiko ndakabatuye imana izajya ikabaha nimugirirwa amahirwe mukayisenga ikabumva izajya ikabaha kuko habamo ibintu bikomeye noneho nza kumusomera ko kandi ko arankunda turahura amanumero anjyanayo ngire ngo nawe ni umuntu w'imana ariko nyuma yaho arampinduka ubwo yajyanyeho bigenze gute naburaga n'amafaranga dukodesha inzu turi abantu babiri nge n'undi muhungu twasenganaga ariko nawe imana yaramutabaye ubu n'umudamu we ariyo ngiye mu mahanga usibye ko ntazi igihugu arimo ariko ari mu mahanga
ntabwo nzi igihugu arimo, ariko umudamu we yarize, Imana imuha promosiyo arazamukaza mu bihugu. Noneho birangiye, birangiye tubona amafaranga yo kujya twishyura, ariko njye nari mfite ibanga ko Imana izakorana nanjye ibintu bikomeye. Mbwira uwo muhungu ndamubwira nti twabanaga, twabaga ahantu mu gashamburete twakodeshaga 11,000, ariko ibaza abasore babiri bakabura amafaranga 11,000, ubwo urumva bitari hatari. Tukajya turyama twigunagunye, we yari muremure njye ndi mugufiya, tukagera ku kamatora ka simple kafeke katagira ubuzima, hakazamo ikintu bita hari ibintu bijya biza bigafata umuntu. Ah, ndumva bamwe batabizi, ariko ni imeri, imeri zigafatamo ikintu bita imeri. Ndazibuka iyo nzibutse ukuntu zambiye mba kwa databuja ndyama ku kamatora kafeke katagira epfo na ruguru, ye baba we, ndabyibuka zikajya zindya ku maboko, amaboko yari yarabaye nk'urubito cyangwa se yari yarabaye nk'akaguru k'imbata. Ariko ndashimira Imana kw'ibyo bintu byose. Imana iyo imaze kuguhamagara iguha ubundi buzima, cyangwa se ikakorienta ikagira ahandi hantu ikuganisha, ikagira ahandi gushyira, ikagutereka ahantu mu buryo abantu badatekereza. Kandi nagira ngo mbabwire, ijambo Imana ivuze irarikurikirana ikanaririnda. Izo meri ndazibuka ukuntu iyo matora yabaga imeze, ari urubito tukayanika hejuru y'amabati. Imana noneho ndagije mbwira uwo muhungu, ndamubwira nti njyewe nta mafaranga yo gukodesha mfite, we yarazi utuntu yabanaga n'abantu, njyewe nta n'umuntu wankundaga, habe na nta muntu nagiraga usibye ko najyaga gukora ubuyede. Imana ikama udufaranga 2,500, harya 500, andi 2,000 nkayacyo, tukagira amahirwe rero gukodesha umuntu musenga. Ye baba we, bantu mugikodesha, Imana ibatabare, nanjye ndacyakodesha, ariko Imana itugirire neza. Gukodesha umuntu musengana ni hata, ntushobora guteka akanyama ari aho ngaho, ntushobora guteka agafiriti ari aho ngaho, ibintu ni hatari. Iyo ugatetse aravuga ati kugatetse utari wanyishyura. Ariko hari umuririmbyi uherutse kuririmba aravuga ngo ariko Mana we waraturengeye. Yewe, Imana yaraturengeye, Imana yakoze ibintu bikomeye. Nzakumubwira rero nti sinabishora, nta mafaranga nabona yo gukodesha inzu, reka njye kwibera ahandi hantu. Aranyemerera, fata udusafuriya nupanga mu mufuka n'udukweto ndabijyana njya ku muntu. Ubwo Imana yari yaranyeretse ndyamye, iranyereka ibi bintu Imana yaduhaye by'impano, iyo bikoresheje neza bikubyarira umusaruro. Nza kubona barimo basenga, ndamuhamagara, Imana inyereka barimo basenga, arambwira ati uyu muntu ni umuntu w'Imana, aza kunjyana. Inzu ye yari yaranze kuzura, Imana injyanayo tugasenga, Imana iza gukora imirimo n'ibitangaza. Ndagenda bamaye ako kazu, nkabamo, maze kukabamo ngirengo ni umuntu w'Imana. Ariko byari mu mugambi w'Imana. Ubundi y'Imana ishaka kugira ngo igire ikintu ikora, iyo umugambi wayo ubaye nk'urangira ku muntu yabwiye ngo dore uyu muntu umugiriye gutya, biba birangiye. Nyuma yaho rero akubaka iyo nzu, nanjye nkakoraho ubuyede, ariko ndanamushimiye. Nubwo nyuma yaho yaje guhinduka, ariko ndamushimiye, yaramfashije, yankoreye ibintu bikomeye. Nabaye ncitse aho ngaho, mbacitse gukodesha, Imana inkorera ibintu, imirimo n'ibitangaza. Hari n'ahandi hantu yanjyanye mu kindi gihugu, anjyana ahandi hantu njya kubwirizayo ubutumwa bwiza, ngerayo urumva ko hari akamosiyo kari kaje ku buzima bwanjye. Imana ikomeza kubana nanjye, mba aho ngaho ndahaba. Nyuma yaho aza kumbwira ati rero ati ntago wabaho muri ubu buzima, ngwino nkwereke. Ngenda ku mashini zisatura imbaho, ngeze kuri izo mashini arambwira nkajya ngenda, bikananira bitewe n'imbaraga nkeya zo guterura n'imbaho, nkavuga ni rero ntago mbishoboye. Ageze aho anjyana ku mashini isya amasaka, ngirirwa amahirwe, imashini yo ndayimenya, ariko Imana ikorana nanjye. Aho ngaho bwarahiriye, nahamaze umwaka burira, nkajya nywa gakoma, nkajya ndya, ubwo urumva ko nari ntangiye guhembuka. Kuko iyo ukoze ibintu byiza,
nyuma yaho kaberekesha ibintu bitari byiza ntago biguhira murokore wagize neza nyuma yaho ukagira nabo ya kandi imirimo ya nyuma nizaheshi ya mbere agaciro imirimo ya nyuma ibyo ukora byiza ntukaberekesha ibibi ahubwo ujye ukomeza ukore imana izakoriyata ikora ikintu gikomeye nyuma yaho mba muri izo mashini nda reka nzahabe ngere ku rusengero iwacu aho nsengera muri ADPR mpagere umuvugabutumwa wari waje ubwo urumva ko nta kintu nari nakageraho nari umuntu nyine nta nkweto nagiraga nta shati nagiraga mbese muri make urumva umuntu uvuye mu nka aba agifite ubuhunga bw'ubuka ariko imana igenda ikora ibintu bikomeye ndangije ngera ku rusengero bigisha ijambo bifite teme cyangwa sinego ivuga ngo ibintu byose ni ukwiyemeza ubwo uwo muntu iryo jambo ndaricyura mpita nongera nsubiraho nabaga maze kuricyura ndarigendana ndavuga ni nzapfa nta mudamu ngira nzabaho mu buzima bumeze gutya uwakwiyemeza nanjye nkarambageza ariko se narambagizaga mfite iki ariko nari mfite imana haleluya hariho umuntu umwe wavuze aca umugani aravuga ngo ukurusha kurusha urugo ariko reka mbabwire ukurusha noneho muri akurusha imana ubundi iyo ufite imana uba ufite imbaraga zawe iyo ufite imana uba ufite agakingirizo ntabwo shitani gufata uko yiboneye iyo ufite imana reka mbabwire muri ibyo byose ukurusha kurusha imana iyo umuntu afite imana amafaranga ararangira inzira aragira ukagira ngo ntiwigeze no kuyitunga ariko imana aleluya ariko imana we waraturegeye n'ukuri uko biri biruta mbere narimbabwiye ngo uko biri biruta mbere n'abantu b'imana yakoze ikintu gikomeye imana yakoze ikintu gitangaje ku buzima bwacu imana ihimbazwe n'abantu ubu n'ibikimeze nk'uko naryaga soya mbisi bazikaranze n'abantu ubu ntabwo nkirya ibitoki bya bindi by'intuza by'inkashi bifite amakakama oya n'abantu ubu imana igenda igabanya umusonga imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza ndangije rero muri iyo mashini ndiyemeza ntangira kuko navugaga ubutumwa bw'izi imana yari imaze kumpamagara yarampaye n'umwuka wera rimwe nza kwerekwa korari ariyo nakuyemo umudamu wanjye nza kwerekwa mura n'umukobwa uririmba muri iyo korari ndamubwira nti imana yambwiye ko mugiye gukora impanuka bari bafite sorute arambwira ati rero nzagutumira uze muri korari yacu arantumira bakoze amasengesho ndagenda njyayo aho bita ku mudugudu wa Nyagatovu ndagenda njyayo maze kugerayo ubwo nari nagerayo umudamu mbana nawe ariwe mbana nawe ubu turahura aba yarasohotse ahantu mu gipangu mbona ni umudamu ukuntu ntabwo nari kuyu muntu usohotse mu gipangu yari yambaye agasharupa ameze nk'umusilamu ariko ntavuga ntuyu njyewe ntabwo nanamwemera nkomeza kwigira kuri telefone murabizi abavugabutumwa rimwe na rimwe hari igihe umuntu agira imana akagenda yumva ko yageze ariko duce bugufiya ntabwo twari twageraho umwanzi atarasa umwambi nkakomeza nigira kuri telefoni nihamagarira abantu b'imana mbese muri make nsa n'umuntu utamwitayeho nawe yambona akavuga ati si uyu muntu bitebye ariko imana yari ifite umugambi ko izaduhuza tukabana kandi ndashimira n'umudamu wanjye wanyemeye tukaba tubana imana izamuha umugisha ndangije rero ngera muri korari ndagenda ndasenga turasenga nditahira hakaba hari umuhungu wabagayo yarakoraga y'akazi aza ku rusengero aza gukora ikintu bita impanuka ya moto yari yayatse umuntu niwe natse izo nomero kugira ngo mure n'uwo mukobwa nawe kandi ndamushimiye kuba yaramaye izo nomero nkabasha kugira ngo mvugane n'umudamu ariwe tu